Muraho neza. Gukusanya ibikoresho byo kubaka ibiraro by'inkwavu bya kijyambere. Muri iyi video turarebera hamwe ibikoresho bikenewe kugira ngo mwubake ibiraro byanyu mu buryo bwiza kandi bugezweho. Mukurikire neza. Hamwe ufite impungenge zo gufata igare. Abeshemo. Izo mpungenge afite se? Asumari mirishana. Shaka kutunyuza kunuza biba ari sawa. Bisa neza cyane. Nasi isatuye gatatu kumona zose zingana. Hoya ntago zingana. Ntazingana. Ntago zingana. Ndabibonye. Nawe kureba. Abari kinini icya gatatu. Icya kabiri. Iki. Icyo. Haya mu ishyamba ngo hari ibindi biti bamanuye bizifashishwa nabyo. Iby'amasayigize. Twongeye gusubukura umushinga wacu w'ubworozi bw'inkwavu. Nkuko mubibona hano ni mu mukingo w'inzu. Ni cyo kibanza. Ikibanza murabona ko ni just umukingo w'inzu. Inyuma niho tuzubaka ibyo biraro. Murabona ko bidakeneye ikibanza kinini cyane. Buri wese rero ndakeka ahantu hangana gutya atahabura. Impamvu twahisemo mu mukingo ni ahantu hataba umuyaga kugira ngo zitazakonja inkwavu. Urabona haba inzu irakingiye, haba umukingo urakingiye, mu mbavu honyine niho honyine hashobora guturuka umuyaga. Nicyo cyatumye cy'ingenzi cyatumye duhitamo umukingo. Imbaho rero nazo hari imbaho twasenye ahantu murabona ko zari zubatse ikindi kintu mu rwego rwo kugira ngo duhendukirwe. Hari n'izindi ziri mu nzu nuko hijimye, harimo nyinshi cyane. Ubwo hari n'izo tuzashinga, urabona n'imbaho zo twanyujije mu mashini. Buriya rero hano harimo ubwoko bwinshi butandukanye. Nk'ubu bunini nibwo tuzashinga, ni urubaho twaciyemo kabiri. Harimo izaciwemo gatatu, nk'izi mureba. Izo nizo tuzatambika, naho utu turati dutoya nutwo kugira ngo tuzafate ya tray twatuyunguruza. Imyubakire rero tuzakoresha ikeneye amabati menshi kuko tuzubaka etage 3. Etage 3, kuri buri etage hagomba amabati afata amaganga kugira ngo zitanyarirana. Urabona twaguze amabati ageze ku 10 kugira ngo kuri buri etage tujye dushyiraho ibati rifata amaganga. Na ka kayungirizo rero twaguze buro yose. Murabona ko ni akayungirizo ubona mu makenkayeri n'ubundi nakubaka ibiraro urabona inkoko,
inyoni, imbwa. Yego. Mu rwego rero rwo gutubura nabwo twaguze amakoko asaguka ku mbaho igihe bari kubaza. Urabona ko yo ni na menshi cyane. Igihe bizajya biba ngombwa tuzajya tubijyana ku mashini ikabiponsa kugira ngo ziringanire, kuko tuzubaka ibiraro bishaka kumera biryoshye nkanuza nk'akabati. Ubwo n'imisumari hano nk'uko mubibona, harimo imisumari y'ubwoko bwinshi, harimo 6, ndabona ifunze bya tari. Harimo 6, hakabamo 10, hakabamo n'8, hakabamo n'iyo gusakara. Ni ibiro byinshi twaguze. Ubwo urabona ko ari nta kibazo. Ubundi ibikoresho byose tukaba turabikusanyije. Igisigaye ni ukubaka. Ntabwo byoroshye. Ubundi naho kuwa mbere nibwo dutangira kubaka, naho icyo gihe. Bye. Muri iyi video irangiye tumaze kubona ibikoresho bikenewe kugira ngo twubake ibiraro mu buryo bwiza, mu buryo bwa kijyambere. Video itaha rero tuzatangira kubaka turi kumwe n'abafundi, intambwe ku yindi, dushyira mu bikorwa igishushanyo dufite, maze duhagarike ibiraro byacu. Niba ukunda ibyo Tohoza Inoti ikora, kora subscribe kandi ubisangize abandi. Ciao.